biragoye cyane kuvuga mu by'ukuri ku ijambo ryavuzwe na His Excellency President Tshisekedi. Ni ibintu biteye agahinda cyane. Ni interview yakoreye mu Bubiligi aho muzi ari arwariye. Abanyamakuru icyo nabakundiye cyane babaye direct bamubaza bamubwira ko bazi icyamuzanye muri Bubiligi, ariko banamubwira ko ese yaba ari tayari gukora interview. Abivuga mu ntege nke cyane ariko anatitira abakurikiye ikiganiro. Mu by'ukuri nta n'ubwo yarebanaga nabo, yarebaga nibwo yari akiva mu ikanzu minisita, iyi kanzu y'abarwayi nibwo yari akivamo. Nubwo ari buze kugira ibyo avuga nabyo ntago bari nta credibility bari bifite, kuko bahereye ku bukungu ubona ko ibibazo byose ibisubizo ari bishakire kuri ministre w'intebe Madame Suminwa. Abati rwose ndamwizeye ari kubikora mu buryo bwiza cyane, bigaragara ko mu by'ukuri nta ide y'igihugu ubona afite. Urebye n'ibyo yasubije kuri CSLF, yavuze ko nyuma y'ifatwa rya Kanyabayonga na za Bicumbi ko ari u Rwanda rwasabye CSLF ngo Abanyamerika. Kibaza niba ari u Rwanda tubyemera rwa runarwana rwamaze gufata ibice bahombiki ku buryo babirinduka akaba ari bajya gufata gusaba CSLF. Ukibaza nyine ukumva ko nyine yabibwira abana, yabibwira abantu bose, ni ibintu biteye isoni nk'umukuru w'igihugu kwinyuraguramo mu buryo bumeze gutya. So ngarutse rero kuri topic uburyo AFC bayitire Kabila. Njye mbona ari point positive kuri AFC kuko habayeho gukangurira. Ni wowe umuntu wa mbere wakanguriye abaturage b'Abanyekongo gukunda AFC, kuko kubabwira yuko AFC ari umukuru w'igihugu cyangwa se l'honorable president, ni ibintu bisa naho byakangura abaturage b'abakongomani guha AFC credibility, twiha agaciro mu byo iri gukora, ndetse no kurushaho kwitega amatwi. Why not batarushaho noneho kwijoininga ari benshi, kuko nuvuga ngo aho umugabo agiye abandi baramwisunga byanze bikunze. Ubwo rero ku ruhande rumwe iyi interview yabaye akamaramaza umugani w'Abarundi, ariko n'ubundi yatanze ikintu cyiza gikomeye cyane kuri kote ya AFC M23. Icya mbere ni uko bigaragara ko yayiteye inkunga mu buryo burendirekte. Ikindi kandi yagaragaje ko expose kugaragara ko ari faiblesse, ko afite faiblesse ikomeye cyane nk'umukuru w'igihugu muri kino gihe, kuko hari aho umunyamakuru yamuteze amaze kuvuga ati ngo muzareba ngo nyuma ngo 2028 ngo uburyo ibintu bizabimeze neza ngo aba bakongomani banyanga cyangwa banjidikanyaho ngo umunyamakuru amaze se none ushaka kuvuga ko ibyo ukora byose bizagara mu 2028. Urumva ko rero y'abanyamakuru batangiye gutega ibibazo nka kuriya babuze aho bakubwira uburyo bakubwiramo. So ni ibintu bigaragara mu by'ukuri ko kuri iyi ngingo yuko Joseph Kabila Kabange yamwitiriwe ni ikintu gikomeye cyane cyatuma ku ruhande rumwe Joseph Kabila Kabange atinya kugaruka mu gihugu, ahubwo akaba yakomeza directement kujoininga AFC, kuko ashobora bati nta nuni nta kindi nagarura. Uyu mugabo watangiye kunyexposa kuri Top Congo FM, ni televiziyo irebwa n'abantu benshi, nshobora kuba rwose nakwandagara, nshobora kuba nakwicwa, ahubwo reka kama mbaya agahita ajoininga AFC. Ubwo rero nk'uko nari mbivuze n'ubundi n'abandi baturage bashobora bati wow, umuntu wajoininze umuntu uyoboye AFC ko ari umuntu ukomeye cyane, cyangwa umuterankunga ko ari umuntu ukomeye cyane, murazi imigabo n'imigambi cyangwa se ibigwi by'ura mugabo muri kara karere, ni umugabo ucecetse cyane Joseph Kabila, ushobora kuba ari serie bona n'ubwo nyine kira gihu cyara naniranye kugira ngo kijye ku murongo. Birumvikana ko rero mu by'ukuri ku rundi ruhande Tshisekedi twamushimira ku ijambo yavuze risa naho ritera inkunga M23. Ikindi umuntu yavuga nuko yagarutse n'ubundi ku magambo
bisanzwe yuko yivuguruza cyane anakoresha na expression zirimo ubwirasi arimo orgueil nyinshi cyane nubundi yagarutse mu mvugo cyangwa se mu sura nubundi yo gukanga abanyamakuru bati eh timunyitegereze neza jamais yakoresha jamais au grand jamais nuvuga ngo mu byukuri no ntibizabaho ntibizigera binabaho ko naganira na 23 AFC cyangwa kuba naganira n'urwanda urwanda byo nshobora kuba nabegera ndi kubabwira cyangwa ndi kubaza president Paul Kagame icyo abashaka kuba kongomani impamvu yaba icyo abakongomani banje ariko nta kindi kindi nzaba nshaka kuganira nawe nicyo arashaka kuvuga bivuze ko rero mu byukuri interview umuntu wayikurikiye neza uyu mugabo yahemye mu bakwe mu mvugo dukunda gukoresha mu byukuri niba twavuga ko yabitewe n'uburwayi muri état de santé arimo ariko iyi interview yayivuganye agaragaraho intege nke mu byukuri ikindi atametrije situation neza y'igihugu kirimo ni naho ubona yatangiye ku bibice bafashejo nka ishasha yavuze ko ari nk'inkinamico M23 AFC yakoze cyangwa se u Rwanda rwakoze kuko avuga ko M23 ariko kiye vide ati biriya bice bari basanzwe babirimo ahubwo ni nka komedi bakoze so birumvikana ko rero uyu mugabo byanze bikunze ntabwo azi situation actuelle y'igihugu cye wenda hari umuntu yavuga ko ari ukubera ari mu burwayi bubi cyane kandi urwayi bwahere mu myaka ishize mu 2022 niho yavuze ko yari amerewe nabi umuganga musaba ko aza noneho gukorera operation mu Bubiligi kabone nubwo n'ibitaro bye yari abishimye ariko abangu bya byiza azire gukorera ibizamini mu Bubiligi urebye rero njye navuga ko ndavuga muri analyse yanjye nuko Kisekedi yateye inkunga ikomeye cyane AFC mu buryo bwa politiki ndetse no mu buryo bwa diplomasi ashimangira ko Joseph Kabila Kabange ari amugiranya na AFC cyangwa se ngo niwe AFC numva iyo point ariyo nshobora kuba nagira icyo mvugaho keretse niba hari ikibazo gihari urakoze minister wenda reka tuje kuri bagenzi biwe n'ubundi aho yagiye agaragaza intege nke z'abagenzi be ba Fayulu n'abandi nabyo ndumva wabikoraho kugira ngo hari tuze guheza n'abandi nabo umwanya ese byo bivuze ke muri runo rugamba cyangwa se muri ino ntambara turimo bo bivuze ni ijambo rimwe ubundi byo nkubwira nk'umugabo mu byukuri yibatekereza neza ntiyakagombye no guhangara muri situation arimo y'urugamba hanganyemo na 23 cyangwa se yavuga ko afite le pays agresseur ntago yakabaye mu nyurabwenge ntiyakabaye akomoza no kuba opoza bo be bari interne muri politiki kuko ni nkaho abashaka ko kurushaho kubazamura umujinya no kubazamurira tension ku buryo bashobora kuba bafata ibyemezo bihubutse murazi ko abakongomani I'm sorry gukoresha expression n'abantu bakunda guhubuka cyane ibyo ndabifata mu ngero nyinshi urabona uyu munsi muri Palais de la Nation uko byagenze mugiye batari kumvikana kuri kugomba kuba president wa Senat byabaye ngomba kuba kubitana amangumi so byaba akajagari urusasu rwajemo bivuze ko ntiyabuze n'abapfa bagera nko muri 7 cyangwa bangahe ariko biracyari aho ngaho byanze bikunze ni kwa kurushaho gukreya akajagari muri kiriya gihugu cyane cyane ikinshasa kuko abanyapolitika benshi usanga bibereye muri kinshasa bwana mu bijabo nicyo nakubwira nuko imvugo zikritika les opposants ni uburyo buri direct kubakangura mu buryo buri direct ko bagomba kwirevortant bakaba noneho bitarenze n'isi ngahe bakaba bamukorera na kudeta cyangwa se bakaba bakangura n'ubundi abaturage gukora imyigaragambyo ikomeye cyane kuko byanze bikunze abo bita ba Fayulu bafite abantu bakunda bafite population nini nabo ishobora kuba bashyigikira ubwo rero ni nko kurushaho gukomeza
gushyira igihugu cya Congo mu kaga mu kajagari gakomeye cyane. Urakoze cyane muri make niho kuvuga komeza komeza ya ndumva ngiye kukomera mu cyo minisitiri yaravuze ngiye ntese bura muri make no kuvuga ngo gukomeza kuba kuri bari abawupoza akomeza kugaragaza ko mu byukuri batsinzwe niho kubabwira ngo nange mugende mu joining Kabila mugende mu joining AFC muri make nicyo nicyo ashatse kuvuga. So no kuvuga ko bishobora kubasunikira nabo gufata imyanzuro yo kuba bashobora kujya muri koalisiyo ya AFC. So ari kindi wenda yes nakongeraho nuko mu byukuri wenda mvuze gatoya kuri aggression iri verbal akomeje gukora urwanda mu buryo bwa politiki na diplomasi nuko murazi ko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda bigaragara ko yakomeje kwihangana mu buryo bukomeye cyane. Uku kugaruka rero amutuka amugereka amagambo akomeye abantu bose n'abantu ibi bishobora kuzagezaho u Rwanda rurakara mu byukuri na za FDR ari kusigiriza amavuta u Rwanda rukaba rwafata icyemezo rwo kujya kugenza ute kwishakira FDR muri kiriya gihugu kuko bishobora kuba byakomeza gutera umujinya ku ubuyobozi cyangwa se ubutegetsi bw'u Rwanda bijyanye n'imvugo ari gukoresha. Murazi ko mugihe rwose yakwisukira ku gisirikare cy'u Rwanda namwe murabizi aho twatanga ingero nyinshi tugendeye ku gisirikare cy'u Rwanda ejo nibwo Initech ya kabiri muri Centrafrica mwabonye uburyo abasore bo muri Centrafrica bahuguwe n'igisirikare cy'u Rwanda bari kuririmba indirimbo mu Kinyarwanda ubone ko bigaragare ko RDF mu byukuri ni igisirikare gikomeye muri karere. Urebe muri Mozambique muri Cabo Delgado urebe ibyo bigu byo basirikare muri Zamari ibi ngibi rero bishobora kuba byakurura urwango rukomeye cyane cyangwa se umujinya ku gihugu cy'u Rwanda bakaba bafata icyemezo gikomeye cyane cyo kuba batera mu byukuri bataka bakajya kwikurira zira interahamwe zikomeje kwigaragambya nawe ubwe akomeje koroshya kugaragaza kandi ibintu byoroheje cyane bura nubwo avuga ko bafashe initiative yo kujya kureba uburyo baze neutralize. Nese minister note uvuga ko RDF shobora kurusha igisirikare cya munane muri Afrika imbaraga mugihe tuzi ko igisirikare cya Congo ari cya munane urumva RDF mu byukuri ishobora guhangana n'igisirikare cya munane muri Afrika. No twebwe tureba ibikorwa ibikorwa iyo ni imibare sniper ibikorwa birivugira ntabwo tureba imibare tureba ibikorwa tukareba ingero aho byagiye bibera niba bakubitwa n'igisirikare kinyeshyamba nka 23 kandi baratabaje ibihugu byose bafite aba Wagner bafite Sadek bafite MONUSCO bashyikiye cyane nakwibutsa ko uyu munsi akanama k'umutekano kemeye ko bagomba gutera materiel bagatera ingabo mu buryo bwa materiel bwa logistique ingabo za Sadek urumva ko igisirikare icyo cyurukwaye ngo cya munane kiri bien équipé gifite support y'ibihugu bitandukanye ariko kigakubitwa n'inyeshyamba kuri rwego ubwo rero uhita uvuga yuko icyo gisirikare umubare w'umunane no kubona nk'umunane wenda hari niba undi wo muri matematiko bita Witkidor Lefini. So numva ko rero mu byukuri ntago ari umunane ngo tuzi ahubwo ashobora kuba ari amazero abiri akurikiranye aryamye. Nje nashoje nakwerekaga ko tugendera ku bimenyetso n'ibikorwa biba byaragaragaye hirya no hino. Yes Mr. twabyumvise ahubwo se ku bijyanye n'uwari wiyamamarije umwanya wa perezida wa sena byarangiye bite nge ntabwo bikurikiye wenda niba hari umukuru ufite ushobora kugira ikintu ubivugaho minister. Ntabwo byarangiye babyenze iminyagara byarangiye bakubitanye mu mangumi umutekano uraza urebye ntabwo birasobanuka kuko murabona bashaka ko ni nkaho noneho bagiye kwinjira mu mashyaka y'ubwoko abakatange kuba bari bashaka kugira ngo bayobore n'abandi ngo ati bayobore. So urebye ubwoko bwo kwa Felix Tshisekedi nibo bashaka ngo bakuremo nuza mu gihe wari premier ministre ariwo bashaka Rukonde ariwo bashaka ngo abe perezida wa sena
ubwo rero urebye biri mu bushaka rya EDPS ubwo rero ntago bari kumvikana kandi bo bagomba gushiraho umuperezida wa Sena ntago rero uyu munsi byarangiye nabi cyane ndakeka hari abatakajemo n'ubuzima ubwo bizasobanuka mu munsi w'ejo reka wenda twerekeze wenda kuri update niba hari ikintu wabuze nyuma y'iriya mipaka yafashwe niba hari ikindi cyakurikiyeho niba abahungu baruhutse niba byagenze bite bimeze bite iki ushobora kutubwira abasore mu by'ukuri kuruhuka byo bishobora kuba ari hafi ya ntabyo bashobora kuba bakomeje gukurikira umwanzi kuko biriya bice byabirimo interahamwe za Rudunana za Wazalendo urebye FARDC yaririmo ni umwe ku ijana abenshi kandi barimo n'abapolisi bahungiye muri Uganda bagiyeyo n'intwaro ndetse baba desarme ubwo rero urebye bari gushaka uburyo bagomba gufata igice cya Lac Edward kira kiyaga cyo bita Rwicinzige niyo itari mu by'ukuri batako tutakonfirma ko yamaze gufatwa mu buryo buri 100% nyuma yaho mupaka wa Katagoma ubwo nawe ukaba mu by'ukuri usatiriwe kuko numara gufatwa noneho turavuga ko rucuru ifashwe mu buryo 100% ariko n'ubundi biragaragara ko imyiteguro y'intambara ikomeye cyane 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 muri Masisi kuko ejo hanabaye n'udutero hirya no hino muri Masisi n'uyu munsi ariko intare za Sarambwe n'ubundi zibakubita zitababariye ubwo rero navuga ko ntago nta break irimo rwose nta break irimo kandi hirya no hino imyiteguro y'intambara irarimbanyije ni mu buryo mwabonye yuko n'ubundi leta ya Kinshasa ari umuvugizi w'ingabo wa FARDC nawe yakomeje kuvuga ko imyiteguro bayigeje kure kandi bagiye kureplika noneho mu buryo bukomeye cyane ibyo rero twanabikonfaminga ku ijambo rya president Felix yavuze agaragaza ko mu by'ukuri ubu ngubu noneho nta bari determine bagomba kubakura kuri butaka nta kintu noneho nubwo bagira ibiganiro ati ntabyo kuba ngo message cyangwa ibiki n'ibiki nuko basubiza ngira nti hirya Nyungwe cyangwa se hirya ya Sarambwe so ntekereza ko rero ntabwo uyu munsi intare zigeze zifata break ahubwo habaye inama mu buryo butandukanye y'abaturage mwabonye uburyo Lieutenant Colonel Wiringoma yabwiye abaturage ko rwose ya misoro ya mabariyere bitazongera kubaho wabonaga ko abaturage bari bafite inyota yo kumva rino jambo rya M23 ryo kubahumuriza mu by'ukuri aho Wiringoma nawe yakoreshaga ijwi rirenze nta n'indangururamajwi yari afite ubona ko afite morale ababwiye ati ajame nkoresheje ijambo rya Kisekedi ko nta nterahamwe nta FDL izongera kubasoresha izongera kubaka ibyo mwagiye guhingira ubu ngubu izongera kubakoresha amasarongo ya hato na hato ya buri munsi ubu ngubu muryame musinzire wabonaga rero ari ijambo rikomeye cyane binagaragaza ko mu by'ukuri abasore ntaho bari kuryama nta break bari gufata bari kuva hamwe bagakoresha inama ahandi bagakora operation yo gukurikira umwanzi bamwegeza kure cyane yego minisitiri arakoze cyane rwose tuciriyemo muri make kandi tugeze update zumvikana zihuse ibice byose babinyuzemo sinzi nimba mu bijabo ziravumera Genzo nimba ari amakuru afite muri CD ndumva naho ngo reka tubanze twakire twirwaneho wenda okay. Niba hari ayafite ari buze kugira ndo twirwaneho ushobora gufata mike